Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wawe. Uyu munsi turagendera muri Zaburi ya 27 umurongo wa 6. Ijambo ry'Imana avuga ngo nubu umutwe wanjye uzakirwa hejuru y'abanzi banjye bangose, ntambire ibitambo by'ibyishimo mu ihema rye, ndirimbe ni koko nzarimba ishimwe ry'Uwiteka. Oh, haleluya, amen. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ashyize umutwe wanjye hejuru y'abandwanya. Uwiteka arantumbagiza uyu munsi. Wa munsi we uri umunsi Uwiteka antumbagije, anshyize hejuru y'abandwanya. Uwiteka anshyize hejuru y'abanyeganyeza. Uwiteka anshyize hejuru y'abankoba. Uwiteka anshyize hejuru y'abansahuraga. Uwiteka anshyize hejuru, haleluya, y'abanteraga. Oh, wa munsi we uno munsi udasanzwe. Zaburi ya 27:6. Oh, haleluya. Uwiteka anshyize umutwe wanjye hejuru, anshyize hejuru y'abanzi banjye bangose. Oh, haleluya. Oh, imigambi y'abagome ipfuye ubusa, imigambi y'abanzi banjye ipfuye ubusa, intwaro zabo zipfuye ubusa. Uwiteka arabarwanyije arabatsinze, njyewe ankuye hasi, ankuye mu ivu, aranzamuye anshyize hejuru cyane. Oh, haleluya, y'imitwe yabo. Oh, haleluya, abumvaga ko bamfiteho ubutware, abumvaga ko bamfashe mpiri, abumvaga ko bangize ingwate yabo. Uyu munsi Uwiteka aranteturiye, uyu munsi Uwiteka abarwanyije arabatsinze, uyu munsi Uwiteka aranzuye, anshyize hejuru y'imitwe y'abantera. Oh, haleluya, uyu munsi ni umunsi udasanzwe, aho Uwiteka ampaye kuvuga amashimwe. Uyu ni umunsi Uwiteka, oh, haleluya, ampaye ijambo hagati y'abandwanya. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, oh, haleluya, aho Uwiteka ampaye kuririmba indirimbo nshya hagati y'abatanyifuriza amahoro. Wa munsi uri umunsi udasanzwe, uje uhetse amahoro mu buzima bwanjye, uje uhetse intsinzi mu buzima bwanjye. Uwiteka anshyize hejuru y'imitwe y'abanteraga, ampaye kubatsinda no kubivuga hejuru, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen.